Murakoze. Mwana wanjye Muhanzi, uri hano kugira ngo ugaragaze ibyo nakwigishije ndimo nkwigisha, unezeze abadukurikiye. Ni ukuvuga ngo rero, bakunzi bacu, uyu ni umunyeshuri wanjye yabibwiye, hari n'abandi. Nk'iyi minsi mbafitiye ibyiza, nzajya ngenda mbazanira abashyitsi, abanyeshuri ndabafite. Ni ukuvuga, Muhanzi rero, tangira ukubitira abakunzi bacu akaririmbo muri tumwe nakwigishije, nkagushyiriraho note, akumva ukunze cyane. Nezeza abatwumva, ni karibu, tuguhaye umwanya. Murakoze cyane. Indirimbo ngiye kubacurangira yitwa "Iterambere Tumaze Kugeraho Iwacu mu Rwanda". Twagiye. Abanyarwanda twamenye ubwenge, twiha agaciro, twatojwe n'intore. Hariho umugabo uyobora abantu be, akababwira bimwe, akabatoza bimwe, akabambika bimwe. Ni intwari ibereye u Rwanda. Ati: "Ikiruta byose tumaze kugeraho, twungurana inama, twirinda abadusenya. Iterambere tumaze kugeraho hano iwacu mu Rwanda, turangwa n'ubutwari, duharana ubutwari, dukorera hamwe." Ciye ingabo z'u Rwanda zaraje ziduha umutekano. Twishimira uyu munsi, dushimira intwari zacu zadukuye ahabishye, zidushyira aho twishimye. Duharanira ibyiza kugira ngo tube intwari. Aho tugeze tubikesha intwari zitanze, zaharaniye ibyiza kugira ngo twibohore, nubwo zimwe muri zo zitabye Imana rurema. Mwitahire ku Mana, muzagereye amahoro, muzadusabire imigisha. Natwe abasigaye tuzahora tubibuka ubutwari mwahoranye. Jiye ha. Woo! Iterambere tumaze kugeraho hano iwacu mu Rwanda, turangwa n'ubutwari, duhorana ubutwari, dukorera hamwe. Ciye ingabo z'u Rwanda zaraje ziduha umutekano. Dushimira intwari z'u Rwanda zitanga buri munsi, zitugeza kuri byinshi. Ubu iterambere ni ryose. Twese nk'Abanyarwanda twishimiye, tuzihe amashyi. Intwari aho iva ikagera irangwa n'urukundo. Umugabo w'intwari ntahemuka, ntahinduka, ahora ari intwari ye. Banyita umuhanzi, nitwa Bya Yesu International Star, natorejwe mu gicumbi cy'umuco w'u Rwanda. Ciye bantu b'i Nyanza no mu Ruhango, iterambere tumaze kugeraho hano iwacu mu Rwanda, turangwa n'ubutwari, duhorana ubutwari, dukorera hamwe. Jiye ingabo z'u Rwanda zaraje ziduha umutekano. Ako kantu gasubiremo: ingabo z'u Rwanda. Ingabo z'u Rwanda zaraje ziduha umutekano. Ingabo z'u Rwanda zaraje ziduha umutekano. Bikoka karabu he. Twishimire uyu munsi, dushimira intwari zacu zadukuye ahabishe, zidushyira aho twishimye. Duharanira ibyiza kugira ngo tube intwari. Aho tugeze tubikesha intwari zitanze, zaharaniye ibyiza kugira ngo twibohore, nubwo zimwe muri zo zitabye Imana rurema. Witahire ku Mana, muzagereye amahoro, muzadusabire imigisha. Natwo basigaye tuzahora tubibuka ubutwari mwahoranye. Jiye ha. Woo! Iterambere tumaze kugeraho hano iwacu mu Rwanda, turangwa n'ubutwari, duhorana ubutwari, dukorera hamwe. Je ingabo z'u Rwanda zaraje ziduha umutekano. Si umuhanzi gusa, numvisha ari umuraperi. Umuraperi. Ni umuraperi pe. Watunyurizaho n'indi ndirimbo. Ariko rero uyu musaza rwose Nzobe, ndi kumva yarakwigishije gitari rwose, njye natinye. Ubundi batubwire rwose muri comment ukuntu babyumva. Njye byandenze. Tunyurizeho n'akandi karimbo rwose uri kumva kakunyuze, ubundi dukomeze kabisa. Murakoze. Ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, iyo warwaye mbura amahoro, nkabura amahwemo. Umunsi wa mbere ngewe nyikubona, naguhisemo, mpora nsaba Imana mu rukundo, ngukunda urukundo ruzira amakemwa. Ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, iyo warwaye mbura amahoro, nkabura amahwemo. Nabwiye ababyeyi yuko nagukunze, nabwiye abavandimwe yuko nagukunze, nagusabye urwo rukundo, umfasha kurwuhi. Ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, iyo warwaye mbura amahoro, nkabura amahwemo. Kunda ugukunda kuko uwukunda akunda abandi. Nkunda ngukunde, dukundwe mukundwa, umutima wanjye n'amahoro yanjye narabiguhaye. Ni wowe nkunda, ni wowe nshaka, nta wundi nshaka mu mutima wanjye. Ni wowe rukundo, ni wowe mahoro. Ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, iyo warwaye mbura amahoro, nkabura amahwemo. Ubwo sinatinze, ndamwiyegereza, ni umutesi wanjye, nihogoza ryanjye nahawe n'Imana. Ngwino utuze mu gituza cyanjye, maze ncishe numva inze aheza wowe waneguriye. Dusobe ku rukundo, tugira n'urukundo ruzira amakemwa. Je banyita umuhanzi, nitwa Bya International Star, natorejwe mu gicumbi cy'umuco w'u Rwanda. Je bantu b'i Nyanza no mu Ruhango, ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, ye nyirarukundo, iyo warwaye mbura amahoro, nkabura amahwemo. Ya bakunzi bacu rero, turacyagumye gutarama. Uyu ni umunyeshuri nigishije. Iyo dutaramanye njya mvuga ko nanjye umuntu w'umusaza mukuru wabyaye n'abandi bakabyara, iyo wigishije umuntu nk'uyu ukabona agiye imbere y'abantu aratarama, akamenya do re mi fa sol la si do, noneho ukabona yatinyutse agiye imbere y'abantu aravuze, icyo kintu kiranezeza cyane. Niyo mpamvu nababwiye ko mbafitiye n'abandi banyeshuri. Mu minsi iri imbere nzajya mbazanira bakaguma bakabasusurutsa. Ariko nanjye hagati aho nicyo kintu njya mvuga nti buriya mwarimu wanyigishije, ariwe Masabo Nyangezi, atwigisha yaravugaga ati: "Bana banjye, muzakure, nimugera ahandi imbuto mbahaye namwe muzayiha abandi." Ubu rero iyo ngiye mbona ndimo nkura nigisha abantu, mboneyeho no gusuhuza umuntu wese uzi ko namwigishije muzika. Ni benshi, reka mvuga b'ingenzi: harimo umugabo bita Savier, harimo uwo bita Theo, ni benshi. Umuntu wese uzi ko yanciye imbere ndamushuhuje, kandi ndacyakomeje kwigisha no gutanga ubwenge nubwo ngeze mu zabukuru, ariko numva ubwenge nahawe nanjye nabutanga. Murakoze. Ku bw'ibyo aririmbye akaririmbo kitwa Nyirarukundo, nanjye ndagira ngo nshyireho akandi kitwa Urukundo, nakise ya mpeta twambukanye urukundo. Mukurikire mukumve, murakoze. Ya mpeta, ya mpeta, ya mpeta, ya mpeta, ya mpeta y'urudashira, ya mpeta, ya mpeta. Mukundwa, naje ngusanga, unyakira neza, numva ndishimye, natashye iwacu kwa data wambyaye, mubwira yuko nabonye umukunzi. Data yarambwiye ati: "Mwana wanjye, genda mu rwuri rwanjye, wite muzo ushaka." Yarazimpaye, nzi kumukunzi. Ya mpeta, ya mpeta, ya mpeta, ya mpeta y'urudashira, ya mpeta mukunzi wanjye, ya mpeta, ya mpeta. Inshuti n'abavandimwe, murasusurutse. Urungano rwanjye, murasusurutse. Twambikanye impeta imwe y'urudashira, ya mpeta, ya mpeta, ya mpeta, ya mpeta, ya mpeta y'urudashira, ya mpeta turayambikanye, ya mpeta turayambikanye, ya mpeta turayambikanye. Hanyuma hari abantu bakunda indirimbo za Karahanyuze. Ese nta ndirimbo mushobora gutekereza mwahurizaho nk'abantu n'ubundi mukunda gucuranga buri gihe muri kwiga muri ryari, indirimbo mushobora guhurizaho mwese mukaba mwaririmba, tukabona nyine uburyo muba mwirekuye iyo muri ahantu muri kwigira, kugira ngo umuntu wese uri kudukurikira ushaka kwiga abe yavuga ati: "Hariya hantu nkwiye kujyayo"? Murakoze. Hari indirimbo z'abasaza bagiye baririmba, ba nyir'inganzo, n'ubu icyubahiro ni icyabo. Ubwo rero hari indirimbo y'umusaza bitwa Byumvuhore yitwa ngo "Iyumvire Kibondo Cyanjye". Mukurikire muyumve. Iyumvire maze untege amatwi, ikibondo cyanjye, dore umaze gukura, tega amatwi nkwibwirire. Ibyo nkubwira uzabyibagirwe, bizagufasha mu buzima bwawe. Kibondo, uramenye, umwana wanjye, ngaho ntega amatwi. Abantu bese turarushya. Ubona umuntu anyuza yiruka n'amaguru, ukabona undi anyuze yiruka n'imodoka, bikakuyobera. Mbese barajya he? Bareke bagende, ikibondo cyanjye, uzabuhamenya. Umwana wanjye, ngaho ntega amatwi. Abantu b'isi bararushya. Umwana wanjye, ngaho ntega amatwi. Abantu b'isi turarushya. Umwana wanjye, ngaho ntega amatwi. Abantu b'isi turarushya. Dukomeza n'akandi karirimbo rwose muri kumva mwatuyurizaho. Murakoze. Ndumva umunyeshuri wanjye amaze kwiga uturirimbo tutari dukeya. Wakongera ukanezeza abantu, ukabakubitiraho akandi karirimbo, mwana wanjye. Umusaza Nzobe, bakunda kuvuga ngo muri kamera uburakaye, muri comment ndabibona. Niwiyandarika baza kwandurura, niwiha agaciro tuzagwa agaciro. Ujye wiha agaciro, munyarwanda, nibwo uzabona agaciro. Niwiyandarika baza kwandurura, niwiha agaciro tuzagwa agaciro. Ujye wiha agaciro, munyarwanda, nibwo uzabona agaciro. Bana b'u Rwanda, hanze ahangaha hari indwara zitwugarije n'ibishuko byinshi bituyobya ubwenge. Nimuze tujye inama, abanyarwanda, dusenyera umugozi umwe. Indwara z'ubu zitumaze waba muze tumaze w'abandi, nimuze tuzirinde twese, tuzirwanye dushyizeho umwete, ubu bushake n'uyu muhate. Niwiyandarika baza kwandurura, niwiha agaciro tuzaguha agaciro. Yege wiha agaciro, munyarwanda, uzabona agaciro. Tukubona mu nzira ugenda, tukavuga yuko uri muzima, nyamara mu bitekerezo wabuze n'uwagusindagiza. Nyamara njyewe nubwo umbona, njye nzagusindagiza. Niwiyandarika baza kwandurura, niwiha agaciro tuzaguha agaciro. Ujye wiha agaciro, munyarwanda, nibwo uzabona agaciro. Nshuti rubyiruko, nimukunde uyu muco, mwicika ku muco mutwarwa n'irari. Dore ibigezweho bitumarira abana. Bana banjye, mukomere ku muco w'iwacu i Rwanda. Niwiyandarika baza kwandurura, niwiha agaciro tuzagwa agaciro. Ujye wiha agaciro munyarwanda, nibwo uzabona agaciro. Hey, bantu badukurikiye rero, ibintu byaryoshye rwose. Nizere ko muri gukora subscribe hasi aho ngaho, bikagukanda akazogera kugira ngo uzajye ukomeza gukurikira ibintu tukugezaho. Mudushyireho agashyinguracumu rwose, ubundi dusoze. Murakoze. Iki ni cyo nahereye kare mvuga nyine: umubyeyi, mwana aravuka, akarerwa, agakura, nawe akazabyara, akarera, nawe agakura. Mwaka akaririmbo k'agashinguracumu nabashyiriraho ni akaririmbo k'umwana, ukuntu yakonka, akarindwa guhohoterwa, akajyanwa mu mashuri akiga, agatangirwa mituweli. Aba bana uko dukora ibi ngibi, natwe twararezwe n'abo tubyara, nabo bakazabigeraho bakanarenza. Burya umwana n'umutware. Ako karirimbo nakise "Umwana n'umutware". Mukurikire mukumve. Murakoze. Tuzi icyuho kibangamira umwana wese konka, twirinde icyabangamira abana bato, turwanye igwingira mu bana bato, isuku n'isukura kuri buri muntu wese, twirinde indwara ziterwa n'umwanda. Tuzi icyuho kibangamira umwana wese konka, twirinde icyabangamira abana bato, turwanye igwingira mu bana bato, isuku n'isukura kuri buri muntu wese, twirinde indwara ziterwa n'umwanda. Babyeyi twabyaye tukarera, tubane neza, twirinda amakimbirane mu miryango, duha abana bacu uburere bwiza, tubajyane mu mashuri bige, tubatangire mituweli ku gihe, kuko abo bana nibo Rwanda rw'ejo. Uwo mwana azaba perezida, uwo mwana azaba minisitiri, uwo mwana azaba depite, uwo mwana azagurutsa indege, uwo mwana azaba umugabo, uwo mwana azaba umugore, uwo mwana ni umutware, uwo mwana ni umutware. Nubwo yaba mayibobo imwe yo ku muhanda, nubwo yaba yaravutse ku buryo butateganijwe, afite imbuto zo kuba byose, niyitabweho. Nubwo yaba afite ubumuga, ni umutware umwana. Umwana ni umutware, umwana ni umutware, umwana ni umutware, umwana ni umutware, umwana ni umutware. Ikigezweho ni ukubibutsa amazina yanyu, mukabaha na nimero za telefone kugira ngo ubashaka mu bitaramo, mu bukwe, mu gisope nyine, ubakeneye ababone. Murakoze. Nkora nzivuga ariko ntago mbirambirwa. Nomero yanjye iya mbere ni 0785985493. Indi ni 0723760320. Murakoze kandi ibyiza biri imbere. Star nawe niba international, tubwire nimero zawe cyangwa uzirebe muri telefone. Murakoze. Nimero zanjye 072232327529. Mwabyumvishe rero. Hanyuma harya ngo izina ni? Izina ni Bya Yesu International Star. Aho si kutabivuga ufite vibe nka star nyine, bikore. Nitwa Bya Yesu International Star. Aho. Umuhanzi mpuzamahanga. Rwose aho hantu. Ubu rero turasoje, mwibuka gukanda subscribe, mutubwira muri comment uko mubonye aba bantu. Ese tuzabagarure cyangwa ni bya bindi byo ni ukudutubura? Mutubwire. Sawa.